twagira ngo dutangire tuganira amakuru y'iminsi basanze hano ku cyicaro ariko kuri Nyirangarama turabizi kwa ibintu byinshi bigiye bitandukanye ubu ngubu ni nk'iki mufite gishyashya ubu ngubu hano kuri Nyirangarama muri Antwerp kuri Sine ikintu gishya ni aka aka ni mayonezi mayonezi ikoze mu ki ikoze ni amagi akaba ari bwa buryo bwo kongera agaciro ku byagezweho bituruka mu bworozi cyane ko no mu buhinzi hose buri cyose icyo dukoze tucyongerera agaciro kugira ngo niba ari kiboneka ku isoko ry'u Rwanda ariko bibe binashoboka ko cyoherezwa no ku masoko mpuzamahanga yaba ari ayo muri East Africa cyangwa muri Afurika mu Burayi se muri Amerika muri Aziya cyane cyane ko nka product tubona inoroha kandi ikunzwe ku isi ya kabanga usanga akabanga ntikagira idini akabanga agakundwa n'abantu benshi kandi ako bizinesi tuvugana kujuje n'ubuziranenge gafite izo gafite ikirango cya RSB gafite WhatsApp ibyo byose karabyujuje gafite ndetse n'ubuziranenge bw'abayisilamu ibyo byose ugasanga nta hantu nta ruhande abagamiramo cyangwa se ngo usange hari imisoro zirimo ibindi ubyishimire abashinzwe umwedere Rwanda nkareba akabanga nkabona akabanga ukuntu kambukiranye imipaka yose kugeza uyu munsi ugasanga abantu benshi bagakoresha kandi bashima ibyo byampesheje ibikombe by'Uburaya mu Budage mu Bwongereza mu Busuwisi mu Bufaransa ndetse no muri Amerika mu bikorwa mpuzamahanga kubera izo porodakiti nini iyo mvuze akabanga n'agashya urakumva akarusho bakumvise akanoza ni ya mafu zamike z'u Rwanda akarusho n'agakomoka kuri bwa buhinzi bw'urutoki byose rero icyo twibandaho ni karite ku byo dukora hanyuma n'ibiciro bikarushaho kunozwa kuba byiza ku buryo ari uburyo tubifunga tunagereranya n'abafite makeya ubushobozi aho ugeze ndetse n'abandi bafite ubushobozi buhanitse ariko ku buryo uwo ari we wese bimugeraho cyane cyane nko ku kabanga hari agakozwe mu mwaka asanzwe kwihangari ariko hakabona kari muri cya gihingwa cya olive ayo ngayo urumva ni urundi rwego aho umuntu yagatekereza ati kubera ko mu kabanga hari amavuta arimo ariko yakumvuka ko amavuta ya olive asanzwe anakoreshwa ku biryo neza ufashe urusenda rero ukaba ugizwe n'ayo mavuta ya olive nta mpamvu washidikanya gukoresha bimwe mu byongera ubukungu bw'igihugu ni uko baba bufite igihugu kiba gifite ibintu byinshi cyohereza hanze y'u Rwanda kugeza ubu muri gukora iki kugira ngo mukomeze mutange uwo musaruro kugira ngo mwongere ubukungu bw'igihugu mwohereza ibintu byinshi hanze y'u Rwanda by'umwihariko njye Siana Gerard hari ugukomeza kunoza ibyagezweho ariko tukongera tugahanga ibindi bishya ari nayo mpamvu buri mwaka mu gihe cyose tuba dufite ibishya kandi tukanarushaho no kongera kunoza ubuziranenge dukorana neza n'ikigo cyacu RSB tubara ubuziranenge ndetse n'ibihugu mpuzamahanga cyose aho tugiye yaba ari muri Amerika yaba ari i Burayi aho hose tubapimisha bakaduha ibyemezo ari nabyo bitanga n'icyizere ku batu yaba ari ku bandi i Burayi uhereye mu Bubiligi ugafata Ubudage mu Bufaransa mu Bwongereza Ubutaliyani aho hose ni isoko twisangamo cyane icyo gihe rero iyo bavuga ni uko ari nabyo twongera kugira ngo dufatanye n'abandi banyarwanda kongera amadovize twiyubakira igihugu byose bikaterwa n'imiyoborere myiza ni umwanya wo gutekereza gukora neza urebye isoko dufite muri Canada ni isoko rishimishije
kandi igihe cyose turushaho kugenda twongera twavuga kuko ishuri dufite rizwi ku izina rya College for the Siana Gerard rifite na section ya guverinoma. Ibyo ngibyo ni ibyo nashyizeho mu rwego rwo kwegera urubyiruko nanjye nunganira abandi Banyarwanda, nunganira Leta mu bigo by'amashuri bifite. Ariko nibura aho turi ni ibyo ko nagira uruhare mu gufasha abahinzi, haboneka abahinzi babyize impamvu bakore akazi ari n'abahinzi bihingira, bityo niduhurira ku musaruro ibahe kujya mbere. Siana Gerard ni izina ryakunzwe kumvikana cyane ko rirangwa n'udushya, ariko kandi n'urubyiruko rukwiye kwigiraho rukaba rwatekereza ejo hazaza runihangira imirimo. Watubwira nk'ibanga wakoresheje kugira ngo ugere kuri ibi byose ufite? Ibanga navuga bafiteze amatwi cyane cyane urubyiruko rw'ejo hazaza ari rwo dutegura ejo hazaza, ni ugukora icyo ugomba gukora utitaye ko hari ubureba ukibwiriza. Iyo niho kongera ukanoza umurimo, cyane cyane uharanira ubunyangamugayo kugira ngo ibyo wemereye abo ukorera abakiriya se ubunani byujuje ubuziranenge, byujuje karite uko bigomba gukora ku buryo bugirirwa icyizere kandi bakagirira n'icyizere n'ibyo bakora. Ibyo ibanga ryarwo tubyigisha mu nganda dufite imereye ku rwibutso na Mashya, Kabanga, Akarusho, Akaroso, Akiwacu, Akaryoshye n'ibindi. Twagira no mu ishuri nanyingira uruhare kugira ngo habe isomo, ntabe inyigisho, ntabe ibiganiro, cyane muri abo bana batoya kwigirira icyizere bakiyumvamo neza ko ejo hazaza dukeneye abana bize kugira ngo tekinoloji ziva hirya no hino ku isi tujye tuzibonamo nk'Abanyarwanda, bityo natwe tugire ikirenge mu bakuru abayobozi bacu ari nabo gukomeza gushyigikira imiyoborere myiza ejo hazaza, ugasanga natwe u Rwanda rugeze heza twifuza, cyane cyane ko nta n'umwe nta mubyeyi n'umwe wigeze araga umwana w'ubukene, natwe nta mu gihugu cyacu twagisigira ubukene ahubwo ni uko twagisigira heza twagikoreye, bityo urwo ruhererekanye rwo ku isi ugasanga ejo hazaza mu gihe kizaza tutanareba kuko turi mu mateka y'abakoze kandi bagakora neza kandi tubabona n'urukundo no gufashanya no guteza imbere, aho made in Rwanda buri munyarwanda yibonamo akumva ko iyo ku meza harimo igikorerwa mu Rwanda bigomba kuba ari ishema by'umwihariko gikomoka kuri Nyirangarama. Mpamvuze kuri Nyirangarama ni uko tugerageza kwinjira mu bintu byinshi uhere ko akandi ni amazi, amazi ni ubuzima, agashya ni umutobe uteguye neza muri marakuja, inkeri, inanasi, karoti, imizabibu, ibyo byose byose ni ibyubaka umubiri. Wajya ku Karusho ni akarusho gakomoka ku bitoki na kera kandi akarere, no ku bwayizi urumva ko divayi zari ziriho, iyo rero gatunganije neza ni ako nakagomba gukoreshwa mu masaha ya nimugoroba, urumva ko amasaha y'igihe cyose ubukora. Wajya ku mukonsitire dukora ugasanga akaruzo y'amafu iyo wabyeyi nayo ugasanga tuyafite, akaryoshye ni yogati ikomoka ku nkeri duhinga noneho na bwa bworozi no ku mukamo w'amata tukamwe. Ngerageza rero kugenda nongera kuko hari ibishoboka byose kugira ngo ngende nagura, ari nako gutanga akazi urubyiruko rwinshi rukabona akazi. Ibigo by'amashuri ikigo cyacu turacyagura kugira ngo n'abana barusheho kwiga ari benshi, dore ko duhera mu kiburamwaka segonde natwe tugatanga inkunga muri garidiyeni na primeri, aho imibare tubafasha kugira ngo he kugira umwana n'umwe wasigara mu rugo amafaranga yabuze bitewe no kudasobanukirwa kw'ababyeyi cyangwa n'ibibazo by'ubukene cyangwa imyumvire yose ariko byagize ubufasha utanga. Umwana nibura arushaho kwitabira ishuri, umubyeyi nta yindi nzitizi yenda aba afite
iyo baje gutangiza primaire nawe we yakangutse agatangira kugira inyota ko umwana yakomeza kuzimbere akomeza amashuri yisumbuye kugeza kuri ubu ngubu tuvuze nko ku kabanga ku rusenda ubu ngubu mwohereza hanze y'u Rwanda ubu ngubu urungana iki ugereranyije n'uko mwoherezaga mu myaka ishize nibura mu myaka ishize twayoherezaga nka 20% ariko ubu twageze kuri 30% ku buryo n'umwaka utaha nkurikije abo tuganira nabo amasoko turimo gushaka kwinjiramo tuba dufite 20% amasoko yo hanze ni nk'ubuhe butumwa noneho mwagenera abakira muri rusange aha abatekereza amatwi kuko igihe kinini dushishikariza abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga gusura twigeze urwibutso ahangaha ku cyicaro cyayo kuri Nyirangarama kuko iyo uhageze hari ubwenge tuzanira mu biganiro tugirana hari ubwenge natwe tuguha mu byo twagezeho kuzuza no kuzuzanya rero ugasanga byinshi bigezweho kuko nanjye nishimira ko kino nakongera kwihesha agaciro no guha agaciro umuhinzi w'ubworozi n'umworozi kuzana umwana kwiga muri koleji fondasiyo Siana Gerard no kwiteganyiriza ejo hazaza kuko imyigire myiza disipurine bahavana niyo ibaranga cyane by'umwihariko uyu mwaka noneho muri agoronomi na veterinari batsinze 100%. Ibyo biranga icyizere ko abo bana nibamara kugera ku isoko ry'umurimo kwihangira umurimo nta musuyaza byose bizira kubera ko y'amashuri tiveti bamwe batari barashoboye kurangiza amashuri ubu hari amasekisiyo dufite twakira uretse ko ubu barimo kwiga ibyo kurangiza umwaka barimo barangiza bagiye gukomeza ko na leta tugira icyizere ko zajya biga bakabona diporome haba mu segonderi n'izindi zose aho biga gusaka imisatsi no kubaka kubanza usaba akazi bamubaza mu zindi kuri ubuze gukora byose ahubwo ni byiza ko yemeza icyo yize icyo azi gukora ku buryo we rwanda rwa ejo rwiza kandi murakoze cyane.